Mbuza mungabe mulimaso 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 mulele janganje buchana ngicho kirage mutakiza mashimenshi Rushasha news Gichi kimana remera umugabo ikamutandukanya n'umugore ntabwo iba yabikoreye gusa kwikinira cyangwa se umwe muhi binibi bitandukanye n'ibindi binibi ikina nuko umugabo nyine abagomba kuba umugabo ariko rero ni ibintu bikomeye cyane umugore nawe ashobora kuba umugabo n'ukuvuga mu bitekerezo no mu migirire abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese tubifuriza amahoro nubwo inyenzi nkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni n'ababirigi hanyuma n'abandi bandi bose bifuza yuko uru Rwanda rutagira amahoro ibyo ari byose Imana nibishaka tuzatsinda kandi amahoro agaruke mu Rwanda kandi umuntu abirebye iyo umuntu agenda abireba bisuzuma asanga mu by'ukuri bitari kure na gato mwaramutse mutese ahiwanyu byifashe bite hano Kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda mbese wagira ngo ntibarara ijoro niryacya badaturikije abo ngabo rero nibo batuma umuntu agira yenda nk'agatima gahagaze buke nyuma amasasu yaceceka umuntu akumva aruhutse ariko ndakeka yuko baba bagira ngo inkotanyi nyine bazumvise yuko bahagaze neza kuri bariyeri ariko rero mu by'ukuri ayo masasu bapfusha ubusa tuba tuyakeneye ubundi mu by'ukuri ntawagombye kurasa icyo atabona kuko uyu muntu arashe icyo atabona urebye n'ubuhubutsi ntabwo ari ngombwa rero kurasa icyo umuntu abonye cyose icyo wikanze umuntu arasa icyo abona mu by'ukuri rero urebye I Kigali haramutse ijoro ryije neza uretse ko nyine ryari igikararo umwijima ukaze hanyuma nko mu gihe cya saa kumi n'imwe niho umuntu yumvise ibisasu bya kabutindi ibisasu bya karahabutaka by'ingabo z'u Rwanda byajyaga gukangura inkotanyi aho zisinziriye mu myobo aho zagize indiri hariya mu ntoki za gisozi za Kicukiro mbese mu nkengero zose z'umujyi n'ahariya za Rebero ibyo bibombe rero bizituraho zigisinziriye dore ko umunaniro wazishe ubwo noneho ntihaburamo izipfamo nka 20 nuko ubwo bakaba barekeye aho ariko rero mu kanya amaze kumenya yuko amakuru y'imirwano amaze kumenya yuko muri iki gitondo nko mu masaa 10 inyenzi inkotanyi zongeye gutera ahari ingabo z'u Rwanda kukivugiza hanyuma rero barasakirana kugeza n'ubu rero bakaba barimo bakirasana ariko iyo urebye mbajije abasirikare bamwe barimo banganiriza mbabaza ntese ubwo barimo banterefona noneho ndababaza ese murabona inkotanyi zimeze gute koko mu by'ukuri batumva mu by'ukuri inkotanyi ziri mu mazu y'abaturage hano kukivugiza ntanze kuvamo ariko rero nta ngufu zifite gupfa guhanyanyaza nyine by'ubukotanyi yo gukomeza kuruhanya n'igisinde tukabirizamo rero iyo migambi yazo yo kunyuza ibitekerezo byazo mu manama nkariya ya ONU hanyuma tugakomeza rero tugahatana kuko twebwe nidutsinda kuko bazadutsinda urubanza ariko nidutsinda ntawe uzarudutsira ntabwo bizaba bibaye ubwa mbere icyemezo cy'inama y'umuryango w'abibumbye kitajya mu bikorwa kuko hari henshi byabaye nk'uko Ananiya yabibabwiye ni ukurwanya uko ugaramye tukaburizamo icyo cyemezo kandi inshuti za RTL mu gahaguruka akaba ari mwe mutuburanira kuko uburyo wiburanira kenshi usanga atari byo ntabwo rero nta muntu w'umucamanza mu rubanza rwe kandi ntanuwe tugusubiriza murakoze Ananiya abatwumva mukomeze mugire umunsi mwiza radiyo yigenga ivugira hano I Kigali radiyo sempa radiyo sansisi ivugira ku 196.94 kuramba no kuramuka abavandimwe abatumva mwese aho mutwumvira hose radiyo yanyu radiyo RTLM irabashuhuje mwese mukomere mwihangane mu bihe bikomeye
ibyo byose nuko ikomeza umuntu agakomera si giye cyo kurira si giye cyo kuganya si giye cyo gutaka cyane cyane iyo umwanzi ukugarije cyangwa ugukize mu byago ari umugome umugome uteye ubwoba nk'inyenzi inkotanye mukomere rero mwihangane aho muri hose arabari mu Rwanda hagati arabari muri Blende arabari iwabo arabari muri mu bihugu bidukikije mwese kuri iki cyumweru tariki ya gatatu uko akanywa 94 turabatekerezaho mwese turabashuhuje muri iki gitondo muri kumwe na Bimana Kantano hanyuma na Ntezimana Jean kuri technique kugeza saa sita rero ni turabagezaho umuziki n'ibiganiro bishyushye n'iri joro rero naryo ryakeye hano i Kigali ariko bene Kagome bene Museveni Nyenzi Inkotanyi bikomeje kutwoherezaho ibisasu bitubutse binini cyane bya kirimbuzi ariko rero mu by'ukuri urebye turabimenyereye kuko burya ngo akabi kamenyerwa nk'akeza ibyo bisasu abana byabakuye imitima bigeze aho bakajya babiseka abantu byabakuye imitima bigeze aho barabikwepa abo bihitanye bikabahitana ariko ari uko bageze ku munsi cyakora rero twamenye yuko Major Paulo Kagome yatanze itegeko ko mbere y'itariki Yeah, I know.
abibaji generali watuwe abajandarume twararaye ntitutagutsindwa komera kombe kubutari kubutawe komera kombe kubutari kakuraniwe komera kombe kubutari kudumise komera kombe kubutari kudunawe komera kombe kubutari kakisengiwe komera kombe kubutari komandawe komera kombe kubutari majoruwe komera kombe kubutari kuneriwe komera kumigandi yawe turagushyigiki generali habyarimana umugaba w'ingabo komera turagushyigiki generali habyarimana umugaba w'ingabo komera turi kumwe nyanze z'inyaga Rwanda zaje zigambire kutuvusa amahoro zitari ingabo turi maso zigwa mu gihirahira abaturage bumvise ko zifite ibyitso muri bo barushubuka ari intare y'ishyamba basa n'abariye karungu bitwaza imiheto n'imihoro ngo barengere amahoro maze umwanzi kiramuhereza imigambi y'inkotanyi Nadutezi tutunguye zisanga turi maso Turambigana mu mutara Zaje dufite ibyitso mu banyarwanda Abo babatanyurwa yarabakoze Ibyo batumbikira abo bagome bashaka kugarura ya ngoma Imigambi y'inkotanyi yazikubanye Naduteze dutunguye dusanga turi maso Turambikana mu mutara Zaje dufite ibyitso mu banyarwanda Abo babatanyurwa yarabakoze None banyarwanda dukome tubumwe Kubata murunana Iwubakiri igihugu Mahoro n'ubumwe
Gwenda na kane Neho, umenye vire njizi kamere Ugoero njine nopo umirigwa Ariko, taacho kuhanga Kupamara siko gufa Njere vyote izbaigira hongaho Nishire Hanyuma Mbire kukomezero usunga buganyu Inga Mukomeze mwumve imanura yabikindi ahanurira inkotanya zibwira ko zizashira byanze bikunze mu gihe bene se bahinzi bose bazaba bareba ikintu cyitwa inkotanyi bakakirwanya bakagihiga uro nibyo byatangiye uburyo inkotanyi ibyo ari byo byose ubu ngubu zigomba kuba ziri hafi gushira abamenya kuzibara kuko iri mu myobo mu bigunda zabaye nk'ingegera zahindutse ingegera z'ibigunda n'iki ntiwabona kuzibara ariko mu by'ukuri hasigaye nkeya cyane niyo mpamvu rero mwumva ingabo z'u Rwanda zirimo zirukanka zizihumbahumba hose bazihishe mu bigunda mu myobo mu bishanga bahinutse nk'ingurube ndetse no kubabona iyo ubonye inkotanyi muri iki gihe ubona iteye agahinda rwose mu by'ukuri ukibaza abantu bohereje abo bantu ngo bitwe inkotanyi bazirukana abanyarwanda mu gihugu cyabo uribaza ikakuyobera abaturage rero namwe mukajya mwumva izina ngo inkotanyi gusa izina ngo inkotanyi rikaba ari ryo rigukura iwawe rigukura mu bituma udafatanya n'abandi ngo urwane n'abo bantu bitwa inkotanyi ni bantu kise ko kazi n'ibihari wabitse imihirimbiri burundu hatabona uko abitse ko noneho barenze ko bameze nabi cyane ubwo rero bamerewe nabi ku buryo gukangwa n'inkotanyi ngo no kwifite udusasu n'iki mu by'ukuri kagukura mu byawe ukangara ukagera za Tanzania za Burundi zahe ibyo ngibyo rwose ni ugukangwa n'abaringa ntimugakangwe rero n'inkotanyi mugihangare muzereke ko mutaye muzereke ko mwaketse ko mwashiririye ko mwariye amabyi muzereke yuko rwose mumeze nabi cyane inkotanyi zizabasinya ntabwo zizongera no kuvugwa muri iki gihugu mukomere rero twumve indi batanabishidi guverinoma y'u Rwanda igiye gukomeza gukorera igitarama amaze biragiye gushyira abaturage twasigaye hano mu mujyi wa Kigali turakomeye mu mujyi turwanaho abo bantu bose mu by'ukuri abo bantu baratekereza iki baje hano mu mujyi wa Kigali upfa agapfa udapfuye akabaho ariko akaba ari kubona abaturage bakaba barwanira uyu mujyi ko burya umuntu ntabura inama yakungura undi habura ikintu yabwira abandi gitarama ni ahantu kure ushaka inama y'umuntu inuye abagabo bati aba bantu rero baradutereranye ntabwo byumvikana biratuma inkotanyi zikomeza zivuga ziti abantu barabatereranye bagumye mu buhungiro namwe nimuhunge ugasanga ari ab'intege nke kuko bashobora kuvuga bati duhunge ngero byose uretse yuko abantu nyine ibyo ntabwo babyumva ahubwo n'abari barahunze Kigali barimo baragaruka ariko rero na guverinoma niyo ya mbere mu kugaruka hano Kigali hanyuma noneho dukomeze turwane ku gihugu cyacu ariko turi mu murwa mukuru wacyo turi mu mutima wacu ubwo rero aho ngaho bumva nyine yuko mu bihe bikomeye ntabwo ari cyo gihe cyo guta abantu baze hano Muzamugambi mwe turi maso oya mukomeze mwe maso igitsura cyanyu nicyo gitumye u Rwanda nabyo bihumeka Niri nyungu zabo Naririmba sebe Inzaririmba we Naririmba sebe Rembe moto we Kanesha kajanyo sebe Rembo na ma Muzamugambi mwe Ye muza mugambi mwe ye intwari za sederi we ye uba baje muza mugambi yego baje karume kwa za sederi mukangani ya Rwanda waje to gukenye yego
Warenga nuye bekiwe Sederi shaka ryukuri Yego ye Baje mudamugambi muwumwe ndo wafatanye Namwe kwaza Sederi mukangare rubanda Baje tugukeneye yego Aba ututuri benjiwe Tuzakomera ku Rwanda rwacu Baje mudamugambi muwumwe ndo wafatanye Namwe kwaza Sederi mukangare rubanda Waje tugukeneye yego Mutu mutwa mututiwe nitubane mu mahoro Baje muzamugambi umwe n'ubufatanye Narume kwaza Sederi mukangare rubanda Waje tugukeneye yego Muzamugambi muri maso Muri maso muri maso Murebe igihangange bucyana ngice kirage mutakize amashyi menshi Muzi mugambi mwe turi maso oya mwishime murezerwe twabonye cyagihangange bucyana Martini umwami w'abahutu baba hinza bacu twari twarabuze noneho twabonye bucyana Martini mukomere urumbeze nyiyaremye nabo mufatanije utabera mu Rwanda we bubereho abatutsi naho umwana w'umuhutu aritwa gafungwa urakorera umwanzi we twamaze kukumenya dore ibwirize wegure nutinda tukwereke Sederi ni maso we ibakomye mu nkokora dore Sederi yaje we izarangiza byose muzamugambi mwe Turi maso. Turabasuza bariyana mwe turabasuza mugira amahoro niyenda muto yimuza mugamba bariyana mwe turabasuza Suzi chandere kibanza bariyana mwe nukubasuza bariyana mwe turabasuza Gana Sederi Gana Sederi Gana Sederi Gana Sederi
sederi Ibiteri shaka ya hutu Ripite ni wendera liranga Hagati ya joni suwa ilashe Nirizi nitito risa tegeke Nere shoka Turarariye kuko sederi Ture maso Gari gana sederi Gana sederi Tarama gana sederi Gana sederi Ini sederi Ini sederi Chaka jawa utu Ripite ni wendera liranga Hagati ajo nizu aliashe Nirizi nijiso liza tejeke Nili shoka Turaraiye huko sederi Turimasu Utu ikitarama gana sederi Gana sederi Tare gana sederi Gana sederi Ini sederi Ini sederi Chaka jawa utu Ripite ni wendera liranga Hagati ajo nizu aliashe Nirizi nijiso liza tejeke Nili shoka Turaraiye huko sederi Turimasu Mutari yubu siyo ya kera Gana sederi Mutari yubu ya waidiso Gana sederi Ini sederi Ini sederi Shaka jawa utu Ripite ni wendera liranga Hagati ajo nizu aliashe Nirizi nijiso liza tejeke Nili shoka Turaraiye huko sederi Turimasu Mugu gana sederi Gana sederi Kisenyi gana sederi Gana sederi Ini sederi Ini sederi Chaka jara utu Ripite ni wendera liranga Hagati ajo nizu aliashe Nerezi nijiso liza tejeke Nebe shoka Turaraiye kuko sederi Turimasu Kikoreri misama Gana sederi Kanawe wasaza gukubita biboko Gana sederi Ini sederi Ini sederi Shaka jawa utu Ripite ni wendera liranga Hagati ajo nizu aliashe Nirizi nijiso liza tejeke Nili shoka Turaraiye kuko sederi Turimasu Utuibu jesera gana sederi Gana sederi Mungo gana sederi Gana sederi Ini sederi ni shakarjawe Gana sederi Ini sederi Ini sederi shakarjawa utu Ripite ni wendera liranga Hagati ajo nizu aliashe Nirizi nijiso liza tejeke Nile shoboka turaraiye Mungo sederi Kanda ni burende Kanda burende na bahutu ni burende Kanda burende na soroza ni burende Kanda burende kaporari ni burende Kanda burende kaporari ni burende Kanda burende na sederi ni burende Kanda burende na sederi ni burende Kanda burende na buchana ni burende Kanda burende maritini ni burende Kanda burende na mujimba ni burende Kanda burende na mujimba ni burende Kanda burende baragwiza ni burende Kanda burende ni burende ni burende Kanda burende simbizi ni burende Kanda burende na hasani ni burende Kanda burende na simehu ni burende Kanda burende musenji mana ni burende Kanda burende na rugenza ni burende Kanda burende na sederi ni burende Kanda burende na sederi ni burende Kanda burende na bahutu ni burende Kanda burende n'urubyiruko ni burende Kanda burende na bakobwa ni burende Kanda burende na basore ni burende Kanda burende groupe choke ni burende Kanda burende ni burende ni burende Kanda burende ni burende ni burende Kanda burende ni burende ni burende Kanda burende na bahutu ni burende Kanda burende groupe choke ni burende Kanda burende na sederi ni burende
na ukanda burende muza mugambi ni burende ye na ukanda burende ni burende ni burende ye na ukanda burende ni burende ni burende ye na ukanda burende mirimba nyijama amirimba nyijama ene mirimba nyijama amirimba nyijama tembereza sederi umukecuru mwiza kwa sederi tembereza sederi ufite ubwenge kwa sederi tembereza sederi ibisambo byose kwa mderi tembereza sederi ibirara byose kwa peste tembereza sederi sederi yakira karama tembereza sederi sederi shaka rigezweho tembereza sederi irirwanye bizungerezi tembereza sederi kese dutahe mu ngo zacu tembereza sederi umwana ry'umukati tembereza sederi ibirara byose birahombye tembereza sederi sederi yakira karama tembereza sederi sederi yakira karama tembereza sederi mukomere cyane muza mugambi tembereza sederi twishime dushishikaye tembereza sederi umuhutu yatinze kuva kera tembereza sederi ntazasubira inyuma tembereza sederi itembi itembi tembereza tembereza sederi itembi itembi tembereza tembereza sederi kosteri yakira karama tembereza sederi sederi shaka rikungahaye tembereza sederi ubumenyi n'abamenyi tembereza sederi sederi yacura akabaho tembereza sederi musore mwiza kwa tembereza sederi sederi yakira karama tembereza sederi mujyane wese kwa sederi tembereza sederi duke zose kwa sederi tembereza sederi ibisambo byose kwa mderi tembereza sederi ibiraya byose kwa pela tembereza sederi sederi yakira karama tembereza sederi ishyaka ry'abahutu tembereza sederi b'abahutu badatinya tembereza sederi yeye yeye mukomere tembereza sederi sederi yakira karama tembereza sederi bigizwe n'intiti tembereza sederi ziharanira ko kw'inyungu zacu tembereza sederi sederi yakira karama tembereza sederi itembi itembi tembereza tembereza sederi itembi itembi tembereza tembereza sederi muza mugambi mwe turi maso turi maso ndabona muri maso koko ndabona mbene ruganzu naho bazaduca aho muza mugambi mwe turi maso turi maso nimukomeze muwe maso dore hirya hino bateze imitego myinshi ariko nituma maso ntacyo bazadukoraho muri maso turi maso turi maso imuza mugambi mwe turi maso turi maso imuza mugambi za sederi abahutu turi maso courage aho courage aho ndaririmbawe ndaririmba sederi mbe muto we maze rero tutarambiranye ngo dutegereze babavandimwe bacu bibyumba batarajya kugeza ubu kuko batubwiye ko bazaza n'amamodoka menshi barasanga tubigeze hagati ndagira ngo nkurikije icyifuzo cya perezida w'ishyaka CDR unsabye kugira ngo dutangire nsabe impuzamugambi ziri hariya ziduterere indirimbo yubahiriza igihugu cyacu Rwanda rwacu Rwanda igihugu cyambyaye ndakuratanisha kanubutwari iyo ni utibigwi wagize kugeza ubu Shimira abarwana shaka bazanye Repubulika idahinyuka bavandimwe buru Rwanda rwacu twese Nimuhaguruke turubumbatire mu mahoro
mucho tu señor vive allá tú. Karamakuru, Kabe.
Kwaza
Nazira kwenda kurebeka inzanyo nyagake turariya mu bizita huye mubwira kwe naba muragira ari umutwe bashaka. Garake baramwivuga tata. Bamugize umwe bose. Nazira kwenda kuragishure rushyaboneka hariya mu bunyambiri. Ndakurandaga n'umuhinda w'ukuzi n'ubusozi. Nazira kwenda ku muntu nzira muramira mu bwira ko ruganda kaze gukumuza. Aho ngari umubisha w'umutaka tunze mu ngabo. Yanze kubahizwa na mubwira bose ruganda wa Maria kwicuma. Aba Maria kwicuma. Nazira kwenda kurandungutse. Ndakura basaga banyenkwari hariya mu ndorwa. Mbabwira ko bagamba niyo ko bagiye kwitwa rukarakabamba. Rukarakabamba. Barakeye birabaza. Nazira kwenda kurambonye umutwe ndi kumenya ihanga ryahagara Imana yoza kugitera igihugu kinyuze mu mayo. Indiri kugiye by'impani mu rugo yumvikana ikanyanza kandiza. Icyo gihe bene se bahinzi bishyize hamwe usinzi bahayi babera umutsindo. Uburetse n'ubucakara bigenda nka nyombe. Bigenda nka nyombe ko. Thank you.
kumba kwa kumba Ore kota pare chemoko Shepo mumo sheshe Tare tara jama kuche rubama Eto tate wero ero tera Burya koko ntawunanira umushuka ananira umuhana rushyashya izakomeza kubahanura nubwo ngo umutima muhanano tuzuri igituza ngiye inkuru y'uyu munsi amahoro n'amahirwe impagarike n'ubugingo tubibutsa gukora subscribe share ndetse na like ciao rushyashya news